Twongeye kubaha ikaze mwe mwese mwakoze subscribe kuri Precision TV. Uyu ni wa mwanya tubagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye, abakunda imyidagaduro, abakunda imikino, abakunda showbiz, muri make byose binyura kuri Precision TV. Uyu munsi rero turi hano kuri BK Arena ahagiye kubera igitaramo The New Groove 2026. Ni igitaramo Bruce Melody, The Ben bateguye mu mpera z'uyu mwaka cyangwa mu ntangiriro z'uyu mwaka. Nk'uko ubibona urujya ni rwinshi, abaturage ni benshi bitabiriye iki gitaramo, nubwo bataraza bose kuko haracyari kare, ariko urabona ko ni igitaramo gifite abafana koko. Ni igitaramo gifite abafana, ni igitaramo cyitabiriwe niko nabivuga. Tukiri aho ngaho rero tutarajya kure, ndagira ngo aho uherereye aho ariho hose, yaba muri China cyangwa muri Amerika, mu bindi bihugu byose aho muri, abantu mwumva ururimi dukoresha, nagira ngo ngusabe ngo kora subscribe, ngira ngo nanakwifuriza umwaka mushya muhire wa 2026. Twihuse rero, uyu munsi ni igitaramo kiri buze kugaragaramo The Ben, kikagaragaramo Bruce Melody, by'umwihariko nk'abagiteguye. Natwe rero nk'abafana dufite amatsiko menshi yo kureba ibintu baduteguriye kuri iki gitaramo kibaye bwa mbere mu Rwanda, gihuriyemo abahanzi bakuru nk'aba ngaba Bruce Melody ndetse na The Ben. Ni igitaramo rero abafana bakomeje gushyigikira cyane mu buryo butandukanye. Hari Team Ben, hari Team Bruce Melody ariyo 001, ariwe Munyakazi. Twese ubu ngubu twahuriye hano kugira ngo bano bagabo batwereke ibikorwa byabo, cyangwa se turebere hamwe se uyu mwaka bagiye kuwutangira baduhereza ishusho imeze ite mu muziki nyarwanda. Gusa tukiri aho ngaho, hari indirimbo zabo muherutse kubona bagiye basohora amahit muri iyi minsi ishize. Bruce Melody afite indirimbo yitwa Munyakazi. Ni indirimbo nziza, ni indirimbo rero kabisa ukabona ko urwego rw'amashusho rwayo ruri hejuru, ni ifite production mu mashusho idasanzwe imenyerewe hano mu Rwanda. Ndetse akaba anafite n'indi yamaze gushyira hanze, yamaze guteguza, izasohoka. Ndagira ngo audio yasohotse uno munsi, abakunzi ba Bruce Melody bari kuyivibinga aho bari hose. Nayo ni indirimbo nziza cyane, mugende muyumve. Ni indirimbo featurinze na Diamond Platnumz, n'undi muhanzi w'umutanzania uri kuzamuka ariko ameze neza cyane. Twihuse rero, mu kanya tugiye kuba turi kumwe muri BK Arena, turakomeza kubagezaho amakuru agiye atandukanye, turakomeza kubagezaho show uko iteguye episode by episode. We nuze gucikwa, stay tuned kuri Precision TV. Kandi uyu mwaka tubafitiye ibiganiro byinshi nk'uko twabibabwiye. Wowe icyo kora subscribe, hanyuma sharing iki kiganiro abantu ku muntu uzi, hanyuma sharing iki kiganiro ku muntu uzi ukunda Bruce Melody by'umwihariko cyangwa se The Ben. Twese nk'abakunzi b'abahanzi turi hano kuri BK Arena kugira ngo turebere hamwe, cyangwa se turebe ngo ninde muhanzi ugiye kuyobora industry nyarwanda cyangwa se umuziki nyarwanda muri uyu mwaka wa 2026. Rero niba uri umukunzi wa Precision TV aho uri hose, ndagira ngo usabe ngo ukore subscribe, sharing kino kiganiro kugira ngo bagenzi bawe naho bari bakomeze kukireba. Dukomeje kwihuta rero kugira ngo mbahe amakuru make. The Ben umwe mu bahanzi dufite hano mu Rwanda, mu bahanzi bakomeye. The Ben abaza ku mwanya wa mbere, ni umuhanzi wakoze indirimbo tukiri bato, ni umuhanzi twakuze twumva, ni umuhanzi nakuze mfana. Even na Bruce Melody nawe ni umuhanzi utoroheje, ni umuhanzi ukora cyane, ni umuhanzi usohora imizigo myinshi, ni umuhanzi nyine. Aho ndashaka kubagereranyaho bano bantu gatoya, The Ben umuhanzi mukuru, hanyuma Bruce Melody nawe akaba umuhanzi mukuru, ariko twabishyira nko muri tops. The Ben tukamwita ko ari hejuru cyane kuko hari amakorabo menshi twagiye tubona. Hari indirimbo Why ifitanye na Diamond Platnumz, ni indirimbo yakoze mu gihe nakita ko Bruce Melody akiri kubaka fondasiyo y'umuziki we kugira ngo uzabe umeze neza. Rero kano kanya ntabwo twavuga ngo tugiye kujudginga. Bruce Melody yasohoye indirimbo na Diamond kubera ko na The Ben nawe yarabikoze, baduhaye featuring nziza cyane. Uretse ko ubu ngubu noneho ni amaraso mashya, ni imiziki mishya, ni abahanzi bashya, ni ibikorwa bishya, ni creativity nshya. Bivuze ngo niba ukunda umuziki nyarwanda, 2026 ni yacu hano mu Rwanda ku bakunzi b'umuziki nyarwanda. Nemeze bitese? Meze fresh guys. Bakwita neza? I can care. Inde? I can care. Yeah, yo, what's up, bro? I'm good. Nimeze neza ndakubona. Uri ufana wa Bruce Melody? Bruce. Babarusuriza abantu badukurikira hano kuri Precision TV. Ewan, ndabakunda cyane, bakunze nyikibabona. Ewan, God bless you kabisa. Yeah man, none se ngo hano bimeze gute Bradman? Hano rero
Ewana ni Mofire ndabona ari Mofire kabisa. Ni Mofire big man. Ni Mofire. Aho ni pakatondo bro. Ni pakatondo. Hano aboro hagiye kubera ikimani. Mbwira abantu badukurikiye ari. Aha ni ikintu kigiye kwabera rero. Hagiye kubira igitaramo cy'imbatura mugabo. Aha. Umva. Hano hantu hagiye gushya. Hagiye gushya. Ahubwo mucunge neza. Ku itariki ya mbere z'ukwa mbere 2026 Kigali vibe we nuko nguko utangiye umeze kabisa. Negurusha nangiye ewana. Tuzamura ariko kano kantu bareo gake. Handitseho ngo Bruce Melody Munyakazi 001 abafana ba Bruce Melody bamanutse gutya wabita yuhu no se big man umaze igihe kingana gutufana Bruce Melody ni igihe kinini cyane mfite imyaka 7 n'imyaka 7 nibwo maze ufana Bruce Melody ivuga igeze kuri ira ndirimbo shani nyinshi iranda ngo niwumvugiye kunsiga uzandaure niwumva ibyacu birangiye uzandaure big man bakwita gukiba reke kwiheba wenda nasansiga nibutse bimwe yuhu the bad man bakwitana ongera wibutsa abanyarwanda I can care nindi ndirimbo ya Bruce Melody uzi ni nyinshi indirimbo ye bita ndakwanga sura gutayirira irandi muziki nyikunda none se tubwire kuri The Ben we bimeze bite kuko waje muri show irimo abahanzi babiri ni kuvuga ngo The Ben nawe ni umuhanzi wacu ni umuhanzi wakoze kera arumva yakoze na mbere ya Bruce ariko ntago bivuze yuko Bruce atamuri hejuru ari voice ari man ari imyandikire ari iki umuhungu nyine ni Munyakazi wemba warungu bitibintu bitatu uvuga uti ngewe Bruce Melody wanjye bino bibora birusha The Ben ikintu cya mbere Bruce arusha The Ben Bruce cyambere ni Munyakazi arakora cyo nanjye turacyemeranya arakora papa icya kabiri Bruce Melody afite ijwi bro afite ijwi na hejuru ataririmbira na hasi atajya ariko umusani yagiye hejuru arukuntu bitari rukundo otatuni zitazikora akazi for sure ariko nago muvuze nabi ariko ukuri niko kugomba kuvugwa hanyuma hanganga amatike ahagaze gute kwinjira muri iki gitaramo birasaba iki kugira ngo ube wemerewe kuba wajya kureba bano bahanzi amatike rero amatike yabaye ball amatike yashize se yanashize kabisa yara abantu batazi kuyagura ugeze hano amatike ari kwinjira muri iki gitaramo cyitwa the new groove rero ngizi tike ziri kwinjiramo uko itike kimeze hari n'abafite ama VIP no se big man wowe iki gitaramo kugeza ubu ngubu kano kanya tuvugana uhagaze ku iyi stage mu kuza kwinjiramo hano wabonye itike cyangwa nawe uracyari gufanira hanze turacyari gufanira hanze turacyabanza kubaha show abantu kubaha show gaci ako bavuze yuko nta muntu uri bwinjiremo hari yambaye ikintu cyari cyo cyose kirimo kwamamaza umuhanzi ibyo bintu se ngo byaje gute walaye no kuvuga ngo nyine ni bya bindi bavuga ngo ubwoba bwatangiye kubica bwabwisha abantu vuga ati bakobe imana bakobe bateguye bro abafana ba Bruce Melody mwiteguye iki nushake Bruce ubyihoreye vuga 001 vuga Munyakazi vuga bro baruvuga amazina atanu muri kwita Bruce Melody kano kanya irya mbere 001 Munyakazi igitangaza Bruce Melody yego kuva zamani yarakoze big man nandirimbo ngebyiri uziza The Ben nago zabura ko nyine nari no musani nanjye ndo musani nawe uri umusani yanjye nanjye ndo musani ugira ingoma nawe yafasha ase watunyurijemo kapera yawe man gute twavanga utataye Boye I can care yo come on ese mwite Claudine ese mwite Gisela ese mwite Marita oya fire ese mwite Chérie ese mwite Jolie ese mwite Muheto ese mwite Bwiza iko wose ubarusha ubwiza nawe ujyana mu ijuru rito ibyishimo bikandenga nkabagura amata unama pfukama ryama hasi haguruka imanika ikoma mu mashi amashuti kaci amashuti iyo ngoma iba kuri YouTube iyo nagiragiraho kwikora fresh muri kwikora fresh no se pa ko mbona amasaha yo kuza kwinjira muri iki gitaramo mbanza ari kwegereza byari saa 10 ngirango sibyo byari saa 10 niki cyatumye no show bona sitinda gutangira ko mbona no kuvuga ngo hano hantu hari ahantu hajyamo abantu benshi kandi bose ntago bakwinjira rimwe bose nyine ni gake baza gake turiuza kwiyuzuza yego
ni nk'itegeko ndetse niba amatike yashize urumva arabura iki nuvuga ko nakanya amatike amaze gushira abaye sold out yego sana yama twagira ngo rero tubereke bamwe mu bakunzi ba Bruce Melody hano kuri Arena ibintu biri gucicikana kora subscribe kuri Precision TV kugira ngo ukomeze gukurikirana ino show ko igiye kugenda ubu tuvugana turabura iminota mike show ikabira atangiye n'umuriro ibintu nibicika wewe cyo tugusaba no gukora subscribe hanyuma no kugumana natwe kugira ngo ukomeze gukurikirana ibintu biri yo big man ya asante sana papaje ibaze kutambaje n'ibintu byarwaye kugira ngo ibintu mbe mbifite bino biboro biri hano itutunyuriramo ntabwo nakanga kubikubaza biboro byarwaye amafaranga menshi nagira ngo ni nagize ngo nibyo babahaye nyine kwa kugira kandi oya iyi boro yarwaye 25 iyi t-shirt yarwaye 35 hano banywe no kuzigurisha iyi boro niyo oya zino iyange itandukanye niza kubibona kabisa ni t-shirt ya white ya OG kabisa urumva iyi boro niyo yarwaye make yarwaye 5 uvanguye umuteguro wose ushobora kuba uhagaze inoti byibuze ya senka ego kararinga arare 35 25 urumva ikire nicyo bita kuba umufana urumva gukora ibintu inyogosho 30 babarubereke urumva asi ntabwo ayibonye munyakazi kama sibaje batayibonye maga ya ase bro bana nagare wishizo ya 3 mu mugongo ya oya nagare imvye wa 3 ura 3 nawo bango twebwe dukora ibintu biri activity yego sibyo cyane ikintu kidashobora kuva kunoza ku mubiri ariko ibi ngibi nabikura ejo nahindura nka indi design ya danger ese man ubu ngubu bino bikorwa nka Bruce Melody abibonye yakubona man platforms zanjye cyangwa nka nimero cyangwa ka WhatsApp ewana nimero yanjye mwese no kuri WhatsApp ni 078551 6240 kabisa bino rero mu gihe tubikora bino n'urukundo rw'umufana oya umusani M bro umufana bagukunda kabisa avuga ati ngiye umusani wanje iyo umusani nadutse ewana yitwa yuhu and yuhu wallahi big man reka tuze gukomeza kuba turi kumwe muri iki gitaramo bari man asante brother asante bro